Samaza ajya mu yandise wowe. Samaza ajya mu yandise ko nashakaga amasoro nashakaga biri. Ni no mubaza kandi. Kanga ko gusa none. Hako sundi me ugira umugore cyangwa ntawe. Umva muko. Igiye amati ibibazo narambiwe. Ibyo kuba mfite umugore no kuba namufite ntago bikureye. Turukumwe. Ah semeye ko kuba mbore kanyumva ko. Ko numva chakaga hano. Lega mbani ruse ndarwenshi. Ah wa mkugwe wavuye. Alo. Bite sha. Mama kariro. Eh vayo hano mu bisere. Wabyanganya ariko kanyumva. Va ngwereka kantu fasha. Sawa. Aha kanegendera ariko nawe uje gabanya ubugingo. Bwo mbira suzi. Sibyo. Ndakwisabye. Haguruka uva uje mu nzu. Mumeze nyifurize kuko ikiye waza hano. Mu nzu kubyina. Dukomeze mu cyumba. Uzi kuko waza hano. Nani umwenda nu? Nani nafurango manike na hare? Mundi sura furango bakongeje umushahara urafurango bigende ubu. Mbabarira, sibyo. Mpaya kanya k'iminota 5 cyangwa niyo amasaha 30 yo kuri stade. Ndakurambiwe. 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 Ndakurambiwe rwose. Ni stade. Mbabarira. Mbabarira. Nimba watewe n'amadini. Nimba ari shitani. Ni ndababarira. Ndakusimbye imbere. Simbuje imbere ngehe nshaka. Icyo nakubye nakurambiwe. Ndashaka ariko tugende mu nzu, sibyo? Ndakurambiwe. Wanzimije ariko. Nakurambiwe. Tugende muri salo. Hahiye, tujye kuzima. Nese reka nkubaze. Ndapfamo uri kubona nyine. Ndetse nshaka ko nsiga imyenda hano, sibyo? Yego. Unayisiga, mwa tukajya muri salo. Use narangije gufraye n'imparo n'imwe nene nake. Hakugira ngo uzivuge ngo wowe n'umfasha ama service nimva yo nanyenda gwa service, sibyo? Nazo nyene nazo nyene nange mu rutiho ariko we ntabwo uri kubona ko haye so abyeme habije nchera hano siko nenda no kure reka ase we ntera umva ngiye sibyo so wabambiye ushaka ko nkuzima yego ushaka ko nkuzima ariko ni nkuzimye sibyo umva bari mama mahoro nuzanagaruke na hano hanze nuzasanga nibyo ndikwikorera uzi gusa Jo nana kurambiwe. Urabyemeye? Cyane. Urabyemeye? Ndakuzimye. Urabyemeye? Ndakuzimye rwose. Eh numva ko nubaye umuntu w'umugabo mana we. Uziko nikirara kindya mu buriri. None wowe basi ndasindira uyu munsi. Hari umuntu yakufite ubushyuhe? Cyane ko hahiye zuba. Kurahareye? Reka nze nkuzi. Ari umugabo kandi. Cyane pe. Nanjye ubundanije kugira ute. Kwikoki. Reka nze nkuzi nyisha. Nawe ubaye mu babo umuntu ajimije sinya ninda ndebuga. Nyaruka wagu. Ndakugusimya ta. Urajyashushye? Yego. Kanze muzimye. Uri kunyereza. Eko kinza sha. Yaho baje nawe nakumena. Ko nta sano. Kwishimije. Eh? Kwishimije. Asera kavuba. Ubu ni ibi bintu bikoza bitekereza wa musenze. Ngiye kuza ni mari upushe usano wanjye tumena hamaze gutya. Mwajya mugishinya kwa. Sizimwe mwakunje njye nzi kuno. Eh? Ndakushimishije. Ufana kavubwira anzerere. Ibi bintu zabyishira umuntu umwe. Ndabagose. Sha. Kujimije kabisa. Ubona, ubutawuzambona. Sira cyafite ubushye nkuzi munongera muzi. Eh, uyu si bashye ukora ibi bintu. Tuzasira nza gucurika muri wese. Ndabagose. Ndakujimije kabisa n'imbere. Kutazongera gucurika. Ngeje wongeza. Ndabagose. Soye, kumbona wanyagiwe, kandi namba yaruka koko. Cyuzira mbwa ngo ni rugara. Kuzi ibintu koze, cyumva ni mbwa muzindi. Nagiye nicayo isayo sirashira ndamukarangira ndakaraga ndazungu za ndeze amutangira gucya. Ubushye buranyica umva habe no kugira ngo gahaguruke. Birashoboka bonko habari ababaho, ashaka kuba bacyo. Babaho. Noneho igicucu cyageza kiranyimira ngo kirabikora, sibyo? Ngo turagiye. Hawo cyaje ngo tugene gifate nakaba kukiragenda gifata ibase kiraza kimena hamaze ukuntu nabaye do. Ah, amaze ari gushora. Amaze ajya mu yandise wowe. Amaze ajya mu yandise ko nashakaga amasohoro nashakaga biri. Amasohoro. Nta yuze. Abantu nkaba yaba baho badashyuka. Cyimana yararemye hari ari yarangaye. Haye ntaga gunyine ntaga bikunda. Ko ni igicucu kiragahambi. Gubusa yo kimbira akari kikaraga kumena hamaze.
Nibwo ari byabonye nyine byamufashije. Sha ariko azambona. Yabonye ufite amazi menshi. Ugazamukira ku mushaka muri kongerera. Azambona. Nzashaka basi giye kizaba kiri kumesa. Nzayicana. Nzagitwika ari abantu bazavaho. Uzi ibintu meya nkore? Nagukoreye iki se? Umuginga gusa. Nawe menya adahyuka. Ngiki? Ahita numego. Mana yaba yarayemye ikajya ikaba yaraciye mu gishanga itaraje umusozi. Nagiye kumushaka nifitiye ubushyuhe. Nanjye arankati ivanze kwere neza tuzabakorere ntago mbizi sinzi cyane tuzakora kandi ntago bishoboka reka nkubwire tugenda dushake karyo kanyukumve urukumva batuza bazakanwe tuzabaryamishe mu ntebe sibyo bari abaginga shani kwa gahunda zimeze nimba bigukoreye nanjye nimba bigukoreye nanjye akaba bimpore buretse uraje umbona tuzabemeze mwana tuzabemeze abo baginga I could look at you. I'm going to go to the house. Kumfata akaboko se. None se ngiye urukuna mikuru kona nduruhinja. Nagushaka ko dusangira. Kuva ryari se ntangira nawe. Ese ngiye bitwaye iki? Biragitwaye nyine nese ntangira nawe. Gusa warukoze. Kandi ndumva ibyo washaka kuzana wabizanye wasubirayo. Akomeye ubwo ko nzakugire. Eh? Ubu nzakugire. Ushaka kongera gute se? Asubundi iki ntakweretse ubundi. Kuki buryo mpere ku rukundo kanyaka kutancaka? Ariko nakubwiye ko bitashoboka. Yego. None se umunzu ubona uri umukobwa mubi? Ubona uri umukobwa mubi kuryo utankunda. Mva mubwire. Kuba utari mubi gusa ufite imyitwarire mibi. Sibyo? Nta myitwarire. Kandi no kugukunda ntabwo ari ukumata. Sibyo? Rero ntuzongere no kubimbwira kenshi cyane. Narabyumvise. Basi ubwa mbere n'ubwanyuma nyemerera ngo utameke nyemerera ngo utameke wa mukobwa wawe ndi kubona umeze nka derija kabisa ihora ntureba wawu noneho ubungubu ndarara muri bote kabisa mva rero ikintu nanga kandi na n'ubu gikora ni iki uhora wambaye nabi iyo myenda ubundi ntabwo ijya igukwira ase nibyo bigezweho umva nkubwire urakoze kunzaniye imbuto aho hakuru kugende ntabwo nkanga wamenya ko mba nzi ko mama usobanutse umva nawe koko sinkukundiye ibyo washakaga sukunamika sunamitse ngaho genda wambabaye ariko genda nirire imbuto umva shushu be wakwihanganye ho kuva ryari ndi shushu be wawe tuhanurira neza ese urumva ngo ututse ariko kuba nkubwiye ngo rishushu be urumva ari cyo bitwaye ntabwo ntabwo ndiwe ndiwe se nashe ndagututse urumva ari igitutse ntabwo ntutse ariko nibyo uvuze si byo ariko semeye ubu koko wowe wazamba bari basi kumva ko ngukunda iryo gusa umva ibyo narabyumvishe si byo ariko ugenda nzabitekerezaho urukundo ni ruza nzabikubwira nyese ugiye kubaza ikimana aha genda kumfatira imbuto ushaka kuzisubizayo ikomeye wambabaye koko
ngo nakubwiye ngo haguruka ugende yewe nibinzamo wanze kunkunda ntabishaka urukundo nago waruhata aha kanigendere ndabona ibyawe ntabizi genda mfite akazi kenshi kandi abantu nta mutima ukunda ugera ariko cyaye cyanzanye nakazi suzi wari mu bice neza neya pro boss reka icara hano tuganire twe turi n'icyo maze kugenda gute n'icyo kazi Niba ushaka meya. Ndabona meya atameze neza. Neza ko mushyireho raporo nazo ntagara zakira. Ahubwo ibyiza. Inama nakugira wantu. Kubera ko se ushaka ko ngutuma kandi numvishe. Turimo gutukama. Ushatse wantu nta kibazo twiyunze. Cyangwa mutashije umutwe ukabura kubeshya. Oya. Ehe. Urasobanura neza ahubwo. Ego ko. Mutume nica akazi. Ibyo mupfuye simbizi. Nimba yuzunguza yo moya umva. Surumva byabujyanye. Nuko rero wibeshya meya ngafite ikibazo kandi rwamutesheje umutwe. Dokima arazakira niko kazi yatse. Niko turi kuvuga ngafite ikibazo ubundi wabaye muganga yakuvagira. Ndabona atameze neza rero. Nyine uwa musuzumishije iki? Ko ndiko nakakana abaganga bajya bambara hajya kutwambira ikintu ko ntibagiwe. Ko ntakugira. Kwanze ko nagacha kwa nyine numvishe ko nta muganga waturutseyo. Tawa wimenye ute ko afite ikibazo. Ese mu meze neza mu meze nabe wamwe. Na ha ubwa musajije umukora mu bwa ngo utakorezo. Ako buri urabizi suzi. Mhm. Uzi ko meya afite ikibazo. Iki kibazo? Ashobora kuba atanashyuko. Ese kandi nimba atanashyuko ibyo kandi wabimenye ute. Yego ko. Meya rwose mbona afite ikibazo. Iki kibazo? Ntacyo ntakoze. Hi. Mhm. Nese ubunda kwazo kwa matiko. Wajure ko kumusanga mu office ukamusanga mu buri. Kargo zamenya kacyuka cyadashyo. Ako mu office naho nta kibazo. Nese byenge birande ubundi rukubimbira ngo bimarire. Muri babiri. Umva ngiye nje mu kazi yatuma batabikora. Babarira. Ibyo by'imishyuko yanyu ntago bindeba. Ngeme yambona n'undi nacyo twapanga rero ndeka. Ndisangira rugara wanje, we nzana mwegukana. Nimba ushaka amenya komeza uzunguza uyu moyo ujya nakazi kawe. Ngereka ngira n'impapuro nje ntibikureba. Ntashaka ufite ikibazo. Ariko ushatse wazima amazi kujyanira ariko. Nkora akazi uteriko. Ukora nacyo samukuru. Meya ntabwo ameze neza mu kazi. Ashaka ameze nabi ngareka nigire mu kazi. N'abagore bajya kwa muganga. Ah, mboga we cyanze cyane ko naserije ari bugura. Ngareka nigende ndeka. Nageze ko yananiye. Nini? Kuranora kajwe ni. Mama nibyo bije pugirira wabara neza namukukwiye kwambara mu cyose n'ibyo byakurakaje. Baba ikize. Nibyo ngibyo ntago ari hano ntago ari wabikora byo kwifata amafubyi. Reka reka. Babakira. Reka kwifata amafubyi umbwire icyo wabaye. Warakaye. Kare no kugiye durakara. Ibyo ngiye kurakara ntago tubikunda. Baba ikize. Sibyo birakureba. Nuri ntago byandeba. Siko nashaka kubimenya. Urasanga ni njye gisubizo. Ese ndi bigira amaso. Niyo mpamvu nanjye nari bibi ndi kubikubaza ababigira amaso wabyishubirije. Kira sha obaki. Ndi mu kazi reka. Hm? Ko ndumva nawe udashaka kubimbwira. Ndashaka kubimenya reka nikomeze nigira mu kazi ningiriyemo. Mhm. Ubu anhomo. Erugara. Karame. Wagaruse nakubaza. Ubu ni bwo bitse kumpamagara akanya. Wari wanze. Nina kubaza kana. Kangara ko gusa none. Ariko nabi kubajije ibintu byawe. Mama rwose. Uyu njyana muri shitani ndende. Chaka kubaza meya nakira umupfana. Turagifite turagipfana rwose. Ni mubyara wanje. Njye se kuko ni mubyara wa meya. Cyane. Yego. Ariko se ndi gushaka kwimenya cyane ibyo nakubwiye nako byumvishe. Ndi ndabishaka. Ushaka kwimenya iki? Ndi ntabwo twanakwikundanira. Cyangwa akoga bamwe nabo nabo ndikunda. Mwongire kunkura ibyo ngira kutankura. Nisko. Ushaka kugira ko mama nabo. Mbabarira se. Nakubwiye ngo mwongire kunkura. Mtazamura umujinyu gaturuka kuzimu kaza gahita rukira mu mutwe wanjye. Ntabwo tiktoka se. Sugo wowe. Nakubwiye ariko ngira ibyo ngira cyangwa ahite nigende. Waratse basi tugakundana. Nge nawe? Ubwo nawe uraje rero ngo dukundane. Asuzi ibyo yaragiye kunkorera.
ngo nawe uraje utangire ufite ubwanwa bwiza ufite reka ni kibogara ariko birakureba kibogara humura rero aho wayo aho wakateye humura nakoneje hari kandi muntu naho bimereye nkawe reka ubungu se ameze nkanje cyangwa nagushyuka uko nkaba ndimo no kukurenganya ntabwo nagushyukira wewe rwose wasanga utarana isi byose birakureba reka nkugire mimi utakomeza kuvuga ibyo ngibyo nahita nkushyiramo iki ibyo si bikureba niba narishimuje narisiramuje cyangwa natarisiramuje ibyo si bikureba ruko kugasabuza nahita nkushyiramo iki nkahita nkwereka ubu rero uraje wibabaje nguteze rubangura nguteze nde nahita nkushyiramo iki uburyo uvuga ngo narisiramuje cyangwa se nisiramuje ibyo si bikureba tuganire ibindi mbaze ibindi ibyo mu miryango nabyo tubikwamire hano nabikubwiye gusa ariko si ibyo birakureba ni ukuba nshyukwa cyangwa nadashyukwa ibyo si bikureba kandi nongera kunkorera hano kuri kose kose nahita nkumva se waretse nta numva ariko mpe mbere ubundi barabaruze ubwo ariko uzi ko ngukunda ubonye n'igihe ukwiye gukundwa gusa wagira ngo icyo wakoze wagikuye uze agende baguhe ikindi barakirangura mbani mbese cyara aho ngaho subwo nkubitiye ikintu ibyo bibuno byawe bitagira ko bitagira gahunda ibyo byo kudashyuka ariko cyangwa kubyumva nakubwiye ngo nongera kunkorera kuri basireka nkoreho gusa nakubwiye ngo mbabare mama ho hano si yakureba ibyo mbaje nabikubwiye nta nabigusobanuriye umva rero sibyo nini nundakaze umbabarire ubwo ngira niba ari ikintu ushaka kumbaza ngusubize kuko mwana aya ngo ni bya birenze bitwa dukunda kugura mu cyaro cyangwa washyizemo amazi mimi ufite umutungo ariko uyu niwe ntabwo njya nkundi uri kumwe se warakiriye ko watinze ibyo ntabwo nikanze ese ubundi ko utajya gutekera usabuje umunsi uragenda gute ninde wateka ntako ngo uzi ko ari umubyara wameya kuva ryari nibyo rugara ntago ari byo kugenda umukozi wa hano pe utajya kwirwa mu nzamurira ibiciro nimba ari byo ahubwo imiti yo gusa ujya guteka wowe ugakomeza ubutaha si byo kuyinyatse nyine kanjye kukurura njya guteka neza urumva ufite icyo upana na meya ugakubonye mu gikoni oya nta kibazo gisimfana ntacyo mfana na meya ni umukozi wa hano ahubwo muramenya ese wenda bikwiye ni yabinyibwiye nabikubwiye he sangayo mva musigaye musigana rero ubwo ngiye guteka tukwakire ubwo mimi rero nawe uzateka ubutaha nta kibazo urakoze pe urakoze ni ukuri ubwo dusigaye twiganiye turaganira se wambuye jipe igeze aho ngaho ntibura nareka nyimanure ariko basi ndamenye ko tuganira nyimanure mbyemere ni sikari kose